Mwiriwe Jean Baptiste Icyitonderwa? Aho muraho. Reka tukubwire tuti karibu mu muryango nyarwanda, iyi ni radio urumuri muvugana, twongeye kuguha ikaze nyuma y'imyaka itandatu warufunze. Uwabyakiriye gute bwana Icyitonderwa Jean Baptiste? Ndabashimiye kuba mumpaye aka kanya kugira ngo bagezeho ikindi ku mutima. Ibyishimo kuba nongeye kugaruka muri sosiyete nyarwanda, ibyishimo ku nshuti zanjye n'umuryango n'abo twabanaga mu Ishyaka. Ndashimira mbere na mbere abantu bambaye hafi bakankomeza bakanyihangana. Mu by'ukuri imyaka itandatu yari ishize ndi mu gihome, hari hafunzwe umubiri ariko umutima ntabwo wari ufunze, cyane ko ku bwanjye ntekereza ko narindi muri gereza ariko nta cyaha nakoze, ahubwo narindimo nishyura fagitire y'abanyeshuri 13,000 barihiwe buruse ya Kaminuza, ubwo bari bakuye ku rutonde rw'abagomba kurihirwa tukandikira minisitiri w'intebe, hanyuma bakaza guhabwa iyo buruse n'ibyiciro by'ubudehe bigasubirwamo, hanyuma ababikoze babonye ko ari ngombwa ko najya kwishyurira iyo fagitire mu gihombe. Yego rero ku bwanjye ndishimye kubera ko ntafunzwe, kubera ko nibye, kubera ko ntishe, kubera ko ntafashe ku ngufu, ariko kuba narabaye muri gereza nabwo hari ibindi somo byanyigishije. Mu by'ukuri rero nabishimira Imana, ngashimira n'abantu bambaye hafi kandi aba naboneraho no gusuhuza Abanyarwanda aho bari hose bakomere, Imana izajya ikomeza kudufashiriza aho turi hose. Bwana Icyitonderwa, rwose natwe twishimiye kongera kukwakira mu muryango nyarwanda. Imyaka itandatu wari umaze mu gihome n'imyaka myinshi, uravuga ko wishyuraga fagitire, ugasanga fagitire y'ibyo wakoze ihwanye no gufunga imyaka itandatu? Ubwo niko babibonye. Impamvu nabivugaga ni uko mu by'ukuri nafunzwe nta cyaha nakoze, icyo naziraga ni uko navugiraga abana b'Abanyarwanda, kandi iryo jwi ryacu aho ryageze ryatanze umusaruro kuri njyewe. Rero ntabwo nabyicuza, kandi nta nubwo byigeze bimbabaza ku mutima. Icyangombwa ni uko icyo narebaga cyagezweho kandi kigatanga umumaro, kikabasha kurokora abantu benshi bari bagiye kurengana, ko burya umuntu iyo atari icyizere cyo kwiga aba atari n'icyizere cy'ubuzima. Ubwanjye rero kuba narafunzwe iriya myaka itandatu ntabwo ari ibintu bikwiriye kunca intege. Mu buzima ni ibintu biba habaho kwishima no kubabara. Muri gereza ntabwo ari ahantu hashimishije, ariko ntabwo umutima wanjye wari ufunze, hari hafunze umubiri ariko umutima wanjye wari ubohotse. Ibyo ngibyo rero nibyo nishimira, kuba noneho umubiri ubohotse. Muri gereza umuntu yigiramo ibintu byinshi, burya hari nubwo tuba tuvuga ngo abantu barababaye, ariko noneho ukajya kureba ahandi abantu babaye birushijeho, ndetse ukabura n'icyo ukora, ariko nabwo bikagusigira irindi somo. Ni ukuvuga ngo muri gereza haba harimo abasaza bajya kwituma babateruye, haba harimo abantu batagira aho baryama ku mabaraza, bakaryama muri za rigori, bakatungwa n'ishyimbo n'ibigori gusa umwaka ugashira, undi ukazi itatu n'itanu badasurwa. Mu by'ukuri rero nk'umuntu wasohotse ntabwo nabura kuboneraho akanya ko kubivuga. Ahantu hose hari abagira neza rwose bakwiye kwita ku bantu bari muri gereza, cyane ko n'ijambo ry'Imana ridusaba ko dukwiye kwita ku mfungwa. Hari abantu bababaye badafite ibyo kuryamira muri iyi minsi, ibyo baryamiraga byitwa burundu byasohowe muri gereza biratwikwa, ariko ubungubu abantu barara ku mbaho, bakarara ku isima hasi, ntacyo kuryamira bafite. Hari abantu badasurwa. Mu by'ukuri rero ndahamagarira abantu bafite umutima w'impuhwe w'urukundo kwita kuri abo bantu, niba ijwi ryanjye babasha kuryumva
mubyukuri imana yazayizahendera birazwi cyangwa se namakuru azwi ko mu Rwanda muri gereza ubuzima bwaho butoroshye ko nta nagereza ubuzima bwa bworoshye none imyaka itandatu ko watanze igitekerezo ukaba uyifunzwe yose nyuma y'imyaka itandatu giye guceceka ubuzongera kuvuga ufungwe indi myaka se ikitonderwa ntabwo gufunga umuntu uvuga kuri ari wo muti w'ibibazo kuko burya ukuri kurivugira nta nubwo wagufungirana ngo bishoboke aho bizasaba ko tuvuga ukuri tuzakuvuga kabone nubwo twakuzira kuko ukuri guca muziko ntabwo kujya gushya ni ukuvuga ngo umuntu ufite ukuri mu by'ukuri ntabwo yagufungirana mu mutima we ngo bishoboke ntabwo ibyo ngibyo byakunda kiretse ibyo kudahari cyangwa se icyo ushaka kuvuga kidahari ari ikinyoma icyo gihe waceceka ariko iyo hari ukuri uboda cyane cyane ko ubungubu mu Rwanda akarengane nyine kaba kagaragara tudafite demokarasi tudafite ubwisanzure ibyo bibazo mu gihe cyose bigihari ntabwo umuntu yabasha guceceka ntabwo byashoboka ubundi wafunguye kubw'imbabazi cyangwa no kurangiza igihano igihano cyari kirangiye cy'imyaka itandatu bari bankatiye icyaha cyitwa ngo ni inyandiko mpimbano ishingiye ku ibaruwa twari twandikiye minisitiri w'intebe igihe hari hakuweho inguzanyo y'abanyeshuri biga muri bahabwa abanyeshuri biga muri kaminuza bahabwa igihe hari bakwiye ku rutonde rw'abagomba guhabwa iyo nguzanyo hagendewe ku byiciro by'ubudehe icyo gihe mu by'ukuri twagaragaje uburyo ibyiciro by'ubudehe byari bikoze nabi ariko barayakiriye barabyumva ndetse bagira n'ibyo bakosora abanyeshuri bahabwa buruse ibyiciro by'ubudehe bisubirwamo ariko nyine kubera ko ibitekerezo byatanzwe n'uruhande rw'abantu wenda batishimiye ni ukuvuga ngo bahise bahinda ibyaha byo kuvuga ngo ni inyandiko mpimbano ukibaza uburyo umuntu yandikira umuntu none ibaruwa yamwandikiye ikaba inyandiko mpimbano mu by'ukuri uramutse witegereje urwo rubanza ukitegereza iyo dosiye wabona ko harimo amakosa menshi ndetse biranatangaje kubona abakozi bakorera leta bashobora gufata icyemezo cyo kwigana imikono bagahindira umuntu kugira ngo icyaha kiboneke ndetse bakavuga ko ibyo bintu ari we wabikoze bakamuhindira ni ibintu biba biteye isoni ni ukuvuga ngo rero igihe uba wavugaga ko abantu barengana wenda utararengana ku buryo bugaragara noneho bamaze kubona koko n'impamvu abantu barengana cyangwa se uburyo abantu barengana ntabwo guceceka igihe ntabwo wabishobora ni ukuvuga ngo rero tuzakomeza tuvuge ukuri tugaragaze ibibazo aho biri kugeza abagomba kubyumva no kubishyira mu bikorwa babyumvise niyo ntego ya pesi Imberakuri reka tugaruke ku buzima bwawe bwa buri munsi muri gereza duherere ku munsi wa mbere winjiraga muri gereza wari ufungiyemo ubuzima bwawe bwari buteye gute ni iki cyakubabaje kurusha ibindi mu gihe cy'imyaka itandatu umaze muri gereza icya mbere naheraho ukwezi kwa 11 2013 nagiye kuri polisi icyo gihe nari mfite igikapu cyari kirimo ibitabo ibikoresho by'isuku ngenda nijyanye kuri polisi icyo gihe hari abantu bangiraga inama bambwira ati reka kujyayo ati nujyeho baragufunga njye narababwiye ati ndabizi neza ko bamfunga nafashe icyemezo cyo kugenda mbizi neza icyo gihe n'umugenzacyaha naramubwiye ati ndabizi neza ko wampamagaje kugira ngo ufunge naje niteguye n'ibikoresho nabizanye icyo gihe nta bwoba nari mfite icyo gihe rero namaze muri sitasiyo kuko ninjiye muri gereza ku itariki 27 z'ukwezi kwa 11 2013 n'umunsi wa mbere nageze muri gereza icyo gihe rero njyewe ntabwo nagombaga guhunga kubera ko ibibazo biri mu Rwanda niho bigomba no gukemukira
nokuvuga ngo ku mutima wanjye nkuko nakubwiye numvaga inzira ndimo ari inzira y'ukuri nubwo ari inzira igoye y'umukaraba kugera muri gereza nyine nasanze harimo abantu ngenda mbasangamo nyine mbona ko ari ubuzima busanzwe ariko sinabura kuvuga ko mbere yuko ninjira hari umucungagereza washatse kuba usa n'untoteza ariko ndamubwira ati ntabwo ari byo yarabikoze ariko wenda ntibyaba birebire cyane yagutoteje gute tubwire uko yagutoteje ashaka kugukubitira ubusa winjiye muri gereza rero tubwire winjiye muri gereza ubuzima wahabonye ubwo ni ukuvuga ngo ninjire muri gereza ya Gasabo niho ninjiriye mpamara amezi atandatu bampa ko baza kuhavura bampaye transfer banjyana muri gereza ya Rwamagana itatu yashize mburana hanyuma maze kuburana ntangira gushaka ibindi nakora muri gereza nko kwiga amasomo atandukanye ariko icyo navuga muri gereza ubuzima bwaho buba bugoye cyane gereza zo mu Rwanda ahaba hari ubucucike bw'abantu benshi bafunze ku buryo icyo kibazo cy'ubucucike ntabwo ari bwo mwacyumva bwa mbere ariko ikibazo cy'ubucucike kirahari abantu bafungwa buri munsi ugereranyije n'abarekurwa kiba ari ikibazo mu by'ukuri no kubona aho kuryama icyo gihe iyo abantu batakwakire ngo banagucumbikire icyo gihe nyine urumva ko ushobora no kurara hasi icyo gihe hari abantu benshi bararaga hanze kubera ko uburyamo bwabaga ari bucya kubera ubucucike ni ukuvuga ngo njye ku bw'amahirwe nabonye abancumbikira hanyuma nza kuvanwa muri iyo gereza njyanwa mu yindi cyakora naje kubona aho kuryama ariko nyuma yaho nasanga hatagihari byabaye ngombwa ko ryama no ku ibaraza ndetse n'ahantu imvura yabashaga kugwa ikanyagira ibyo ngibyo abantu barabizi ariko ndabyihanganira kubera ko nari nzi impamvu ibyo byose biri kuba nari namaze kwiyakira nyuma baza kunshakira ahandi ho kuryama njyeho ndashima ko nahabonye ariko hari abandi mu by'ukuri batajya babasha kuhabona kubera ubwo bucucike bikangombwa ko nkarara aho nari ndi ku ibaraza hari n'abatabona aho ku ibaraza cyangwa se mu igara ku isima hasi bakarara no mu kibuga ni ukuvuga ngo rero ubwo ni ubuzima mu by'ukuri buba buto njyewe rero abarwanashyaka ba PS Imberakuri bagiye bansura ariko ntabwo nakwirengagiza ko hari abantu batajya basurwa bamaze imyaka 25 bafunze imyaka 20 bafunze imyaka 15 bafunze kandi rimwe na rimwe abenshi batabona ababasura kubera amikoro makeya y'abanyarwanda ikindi kiyongeraho nk'umuntu woroye nk'inka iwe mu rugo ntabwo bashobora kumusura ngo bamuzanire wenda nk'iyo litiro y'amata ntabwo byemewe undi muntu asubiye undi kuri gereza adafite amafaranga nta kindi yakora mu rugo ngo icyo kintu kibashe kwemerwa icyo ngicyo akaba ari ikintu kibangamiye imfungwa zifungiye mu Rwanda ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo byose nyine biterwa n'ubucuruzi kuko umuntu ubu ucuruza muri kantine hari amafaranga aba yarishyuye gereza umuntu ntabwo ashobora kuba yejeje inanasi mu murima we ngo avuge uti reka nzajye gusura umuntu yishyiriye inanasi ayirye ibyo ngibyo rero bituma abantu benshi bifata no gusura imiryango yabo ukagira ngo barayanga cyangwa se barayitereranye noneho umuntu yamara umwaka adasuye undi adasuye umuntu yamara imyaka ibirumba nabyo bizana ayandi makimbirane mu miryango ugasanga nyine ni ibibazo mu by'ukuri rero abantu bari bakwiye gutekereza ko nubwo umuntu aba ari muri gereza ariko ni umunyarwanda kandi ko aba ashobora kugaruka muri sosiyete agakorera igihugu cye tubwire muri gereza mubasha kumenya amakuru y'ibibera hanze mushobora ku
kumva radio, musoma amakuru mu bitangazamakuru, umuntu uri muri gereza abasha kumenya ibibera hanze? Ni ukuvuga ngo haba harimo televiziyo, amakuru tubasha kuyamenya, ariko nyine akenshi aba ari ya makuru yo mu Rwanda, ariko cyane ko nk'amaradiyo mpuzamahanga cyangwa se za televiziyo mpuzamahanga, cyane cyane yo mu Rwanda, niyo tuba tumenya tambuka kuri televiziyo zikorera mu Rwanda turayamenya. Hanyuma n'amaradiyo ntabwo aba ari menshi cyane, ariko nyine tubasha kumva amakuru. Uretse ko nyine ubuzima waba urimo kumva amakuru, nta kintu byagufasha mu nda, nta kintu kirimo, inzara irimo kwica. Ahubwo nyine tubwire ku bijyanye no kurya no kunywa, kuko ibijyanye no kurya no kunywa niyo mibereho ya mbere umuntu aba akeneye kugira ngo abeho. Muri gereza mubona ibyo kurya no kunywa ku buryo umuntu yavuga ko bihagije? Ngo kuvuga ngo umufungwa mu Rwanda aba yemerewe amatama 250 y'ishi, ama 300 y'ibigori, n'amagarama 100 y'ifu y'igikoma. Kandi ibyo ngibyo nibyo bimutunga buri munsi, na litiro 5 z'amazi. Ni ukuvuga ngo rero ibyo niyo ndyo igenewe umufungo wo mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo rero iyo hatabayeho rimwe na rimwe, wenda n'abayobozi babasha kubicunga neza, bimugiraho byagabanutse. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kurya indyo imwe, niyo waba urya inyama za buri munsi, urumva ko nta buzima bitanga. Uko byasa kose umuntu niyo yakugaburira inyama guhera ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa nyuma w'umwaka, nta kintu byagufasha byagutera n'uburwayi. Ni ukuvuga ngo rero niba iryo funguro ari ryo rigenewe umufungwa, ni umuntu ni bikeya, nta kintu kirimo, ni nkene. Ni ukuvuga ngo ubwo buzima buba bugoranye cyane. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro, utubwire icyakubabaje cyane mu buzima bw'imyaka itandatu umaze muri gereza, cyaba ari iki cyitonderwa? Mu by'ukuri njyewe imyaka itatu irangiye, nababajwe n'akarengane nagiriwe, ndetse ku buryo hashize nk'amezi ari hagati y'atatu n'atanu mbitekerezaho, kugeza ubwo nagezeho numva ndiyanze, numva nanze umuntu muri rusange. Ariko ubwo buzima nari ndimo ntangiye gutekereza cyane, ndetse nkajya ntekereza ko nshobora no kwihorera, ariko ndatekereza cyane nsanga ndamutse ngiye kubikora nabikorera ku bantu benshi, kuko nakihoreraho yaba afite umuryango nawe, kandi ngasigara ntekereza ko nawe wazihorera, bikaba byabishenye, nkumva ko uko kwihora kutazarangira. Nagezeho mfata icyemezo cyo kumva ko umuntu wese waba warangiriye nabi, waba waragize uruhare mu karengane kanjye, mfata icyemezo cyo kumubabarira. Ikintu rero cyambabaje cyane, ntagiye kure, natekereje cyane ku karengane nagiriwe, ku buryo nafunzwe nzira ubusa, ariko ikintu cyambabaje ni uburyo nahimbiwe imyandiko ndetse n'imikono, uri ubirebesheje amaso nka ubirebesheje amaso wabona kuko kwabo kwigana iyo mikono, kandi ko byakozwe n'abandegaga. Ibyo narabisobanuye mu nzego zose, mu nkiko zose, ngera no ku muvunyi, ariko birangira bose bahurije ku kintu cyo kundenganya. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byarambabaje, ariko nkomeza kubitekerezaho cyane, nsanga atari cyo gisubizo cyo kunca intege, nsanga atari cyo gisubizo cyo kwihorera, ahubwo ko umuntu nyine iyo yiyemeje gukora politike aba akwiye kugira n'umutima w'urukundo, n'umutima w'impuhwe, n'umutima wo kubabarira, ukajya ukora ibintu nta mujinya, kugenzura uburakari wenda nafunzwe, hari icyo nizeho kugira ngo mujinya, ariko ntekereza uburakari bwanjye mbasha kubukontorora,
n'amahirwe nagize nabonye n'umwanya wo kwiga n'ijambo ry'Imana ndasobanukirwa menya n'impamvu yego ibintu bimwe na bimwe biba ku isi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo hamwe n'ayo masomo hari icyo azafasha agafasha n'abanyarwanda muri urugira icyo uhindura ku buzima bw'imibereho y'abari muri za gereza mu Rwanda, cyane cyane ko wagiye no muri gereza zirengeje imwe. Ni iki wakora uyu munsi uri nk'umuyobozi ugomba kwita ku mibereho y'abari muri gereza? Ni ukuvuga ngo icya mbere nasaba ni uko nk'abantu badufite mu nshingano bakwiye kureka umunyarwanda ufite uwe mu gihe yabonye ubushobozi. Niba hari ikintu ashobora gukura mu rugo nk'izo mbuto nk'ibyo biryo bitetse, akaba ashobora kubisoresha umuntu we. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hari abantu bafunzwe igihe kirekire imyaka 25 bakeneye imbabazi, harimo abasaza bajya kuri toilette bateruwe. Mu by'ukuri nk'ikiremwa muntu reba n'amaso yawe birakubabaza. Ni ukuvuga gufunga umuntu nk'uwo nta kintu mu by'ukuri biba bimaze, ahubwo urubyiruko ruza muri gereza rusanga abantu nk'abo ngabo mu by'ukuri nabyo bibatera umutima mubi kuberekana ko umuntu rimwe na rimwe ashobora kugira n'umutima w'inyamaswa ushobora gufunga umuntu mu by'ukuri. Ubwo wenda yaba yarakoze icyaha, ariko hari uburyo ureba umuntu ukavuga uti uyu muntu rwose kuba afunzwe kandi umuntu afite intege nke. None se niba hari itegeko rivuga umuntu uburwayi budashobora gukira bashobora kurekurwa, umuntu nk'uwo ujya kuri toilette bamuteruye aba agifunzwe ni iki? Ni ibintu bitera akababaro, bitera umujinya, ndetse bigatuma n'umuntu ashobora guhinduka mu mibereho yo kuba yagirira icyizere ikiremwa muntu. Mu by'ukuri nta bumuntu biba bigaragaza. Icyo nita kabiri. Yego. Nk'abagira neza cyangwa se nk'umuyobozi mu by'ukuri hari hakwiye gukoraho kampeyini. Ubwo ibyahamirwa abantu bahagije amato yasohoye, ariko abantu bakarara ku mbaho barara hasi ku isi badafite icyo kurya gusa. Yahakwiye kampeyini by'ukuri abantu bagatabarwa mu maguru mashya. Ni ukuvuga ngo umuntu utariye urara nabi urya indyo itujuje ubuziranenge, reka mbike gutyo, mu by'ukuri ubuzima bwe wabugeraniwe. Bwana Icyitonderwa Jean Baptiste, reka ngushimire cyane kubw'ikiganiro mereye radio urumuri. Mwakoze cyane kandi reka twongere tuguhe ikaze mu muryango nyarwanda. Mwakoze. Natwe turabashimiye, Imana ijye ikomeza kubafasha.